Hano turi mu mujyi wa Musanze aha ni stade ubworoherane twahageze tujye kugana n'abafana bo gatoya twumve ikizere bafite mbere y'umukino ndetse n'uburyo babona umukino muri rusange hano mereye kuri uyu mureyo ubona bambaye na jezi rwose bari tayari ari kumbwira ati babateza imvura kunga ibintu bimeze bite ibintu bimeze neza nta kibazo dufite twe turiteguye twambariye urugamba cyo dukeneye na amanota atatu imvura bayiduteze dusenga imana turi ikipe y'imana Izuba rirava kibuga kiri kumuka tujye gutangira ku isaha y'isaha 9 ibindi ni minota 90 kandi turabatsinda ibitego bibiri. Ikizero ragikura iyi ni ikipe yayoboye shampiyona iminsi bayingahe. Ubu ni ya kabiri uricikira. Ikipe itagira igikombe igira ikizere kihe. Twe dufite igikombe tuzi kugera mu matsinda tuzi icyo dushaka n'icyo duharanira. Ntago twebwe tujya kwirirwa turakina n'izi ikipe ntoya. Iyi ni ikipe ntoya. Ntabwo kwirirwa turavuga ngo Musanze ntago ari ikipe yo kwirirwa ihangana na Rayon Sports. Dufite icyizere cyo gutsinda. Okay, umusasa wewe bimeze bite? Ni fresh. Match witeguye ute? Musanze ni bitatu. Bitatu byi? Byareye. Byarayo bitatu se byose biragera mu kiki? Kera. Nje ndi umupfumu nana biragoye. Ikipe ko yabo champion iminsi ngahe? Musanze. Uni ya kabiri Musanze. Kwa ruko. Urabizi Musanze na abavandimwe bacu. Kwa ruko kugira ngo za perezida za dusiga dore ngiyo Rayon Sports nayo ikaba wababonye bandekwe barahageze abahungu barahageze urabona ni akantu k'ubwoba nta bwoba Musanze ntabwo bayadutera ewana sasana hanyuma Musanze nami ngo mace mwitego bibiri nawe urumureyo njya nahe ndi umureyo kandi ukomeye ariko ikipe tugiye kukubita ibitego bibiri ariko mfite ubwoba ko ishobora kunsinda mu gitego kimwe ubwo heruka wariye bibiri ariko nanjye naje kuyishyura ibyo yankoreye ubwashize ndashaka kubyishyura uyu munsi rwose nkubwije ukuri kandi uze kongera tugira tugira amatsi irangiye njye kipe ndaye kubita ibitego bibiri ariko ishobora gukora kansira igitego kimwe kubwo imvura baduteze aho kubwo amahirwe ku mbyeyi Bikira Mariya twasenze mu gitondo twambaye n'imyenda ya Bikira Mariya ubyarangiye muri kugikura abakinnyi banjye bose bari tayari uvumba arahari ogenda mufite abo bonyine mufite nk'ibitego bibiri Ruvumu na Ojera. Ibindi byose rwose ikipe ngo Musanze ngo iyoboye urutonde ibyo ntacyo bitubwiye. Ko numvuje se umurinda ari bose ibintu bimeze. Gana no gushweguza ngo kubita utababarira ngo bureyo burya buravukanwa ngo bureyo burya ni nk'ingabi ab'Imana yahaye barabuvukana bakazarinda babusaza. Ayo iyo ngo nkunda abafana bawe yewe batita ku mafaranga iyaba amafaranga mama we twajya mu gihanya gahunda musasa agacuma iki kizero gikuriye ko mbona muri arari yose ikizero ndagifite mfite ikipe ikomeye kuyobora shampiyoni uzarebe umwinjira uko agenda agenda yemba yemba ubu se ni ayahe mateka ya Musanzuzi ni igikombe cya shampiyona ni cy'amahoro se ni mu matsinda se ni iki Rayon Sports yageze mu matsinda ifite shampiyona ifite iby'amahoro super cup reka sinakubwira gahunda no gushwanyaguza nta nubwo ndi bubatere bibiri oya ni bitatu hejuru ya bitatu ngakomeza ngashwanyaguza ubu ndajya ntera ibuye rimwe ry'ikinyoni ebyiri aperi nahuye n'abaperi bambaye Musanze bahinduye n'izina ry'imana uwo bita Kagabo ari hari aba muri ndi wamubonye yambaye Musanze ubu rero ndajya nsinda igitego none se ko nta matara bagira barazimye iki gahunda ni ugushwanya njya kubita n'ababarira ni gahunda turi kumwe turi kumwe musaza wewe bimeze bite nawe ramenye urakoze cyane ni star ku iposta kuva mu mujyi wa Kigali mu byukuri nze gushyigikira ikipe yanjye Rayon Sports turizeye ko turangiza uyu munsi wa shampiyona aperi turiho inota rimwe ryonyine ati kubera iki ngiye gutsinda Musanze ibitego bibiri kuri busa ndabyemera pe ariko cyamaze kumuka muvandimwe ikibuga cyumutse twasusurukije turatsinda bibiri ku busa nari star ku iposta twebwe ni Musanze turahatuye ni iwacu Rayon Sports iyije no gutsinda bavuga ngo imvura yaguye ngo Musanze ni insinzi yayo barababeshe njyewe ndi umureyo mukuru
Karwasa. Ani Musanze barakuzi. Na nimba yagunchirijana. Rayo Sports amatara yacu. Turazamuka. Hejuru cyane. Asante sana kabisa hejuru. Match witeguye gute? Niteguye ko Musanze goba gutsinda Rayo Sports. Icyizere kugikura Musanze. Icyizere mfite. Niyo giye tubiye mu batisimu. Aho tuba ko naze kuyoka ko tuba ze gukura. Wala garimo wala garimo matige kimwe kutafuna na ndate kupya kuba muri standard nyina no muri musaba muri mukungwa no nubunda ndikoye ndi muri santa ni ni babana banje musanze musanze icyo gihe na musanze uyu munsi uzibona oya ya mbere mo mukungwa ya twa na aba ministeri babasaye aho rawe bwo muhagara ikira kina ni yo mwamuni yenda ko ri kuba ko mu play ko me gurusa ugwa ah yego kazi kama ko watu ago ubutwari hatwa twa dufite insizi tunato ikomeye cyane wenyine uzasohoka mu basamu bose bakina mu Rwanda wowe imisamu wenyine uzasohoka mu gikombe cya Afurika ayo musaza wowe Musanze kuva yava mu cyiciro cya kabiri ndi kuyikurikira kugeza na n'ubu ikipe hagati imeze neza ba Fareri bambuka Messi ku mpande dufite abakinnyi banyaruka bo hanze nta bakinnyi Espoir ufite gusumba kurusha Musanze noneho rero noneho muri defense emwe tuhagaze neza ndesirwa tubyaye Abdul bajya kumukinisha muzoga hari harajya bitaka ahangaha bibiri kuri kimwe Musanze cyane twirukanka kandi ntabwo turi butinde bacu biteguye gute ko mbona nakana mace nyiteguye neza ijana ku gihumbi hanyuma ubu ngubu uri wa kabiri muri championnat Rayon Sports niki wayibwira Rayon Sports mace yara hashize iminsi itatu yararangiye ni bibiri ndayikubita bibiri byande bibiri ibyo byande ni Musanze iratsinda bibiri eh hanyuma urashingira ku kigo Rayon Sports yirukanye umutoza umwe bimeze neza abafana bari nibo babizi ibyo byabatoza ntago mbizi baba bafite batabafite nge ndabakubitira anga eh ndakubwira Musanze ni ikipe ikomeye ndi hejuru ya Rayon Sports nabo barabizi banarabyemera aha ni mu Misiri twe Musanze intego dufite no guhindura ibyanze mu kibuga reka mpindura ubu ndakubitaho nshaka ah nta kipe igihava ha nta kipe igihava ani mu Misiri ya ba ni gakondo nabakubita mbabaza ndakubita uko cyane oya babaza mwana barabona barahavuye se ya baba ndacyakubita ndakubita ni vutu wapfare abare nta kintu nabize zano nta kintu bakura Messi Ubitwa ni Mateo ibi. Ngende ari Mateo fani karabo ya Musanze. Eh, cyangiranye ni president w'abashyushya rugamba ngende ari Mateo. Eh. Ari mu Inka yanjye. Ibyacu rwose twabishoje ubu ngubu nubwo tuje muri celebration. Rayo twayirangije. Ushingira ku kimuvuga ko Inka yanjye. Ubu se Rayo idafite abakinnyi bane babanzamo, urambwira ko hanga yaraza gukora icyanga. Ubu se ukoza gutembera ariko ngo mwabateje imfura mwabateje imfura none ngo ngo umucyuraje kibuga kiri kumwe bitwaye iki se reka ture imvura reka nkubwire ntago turi gukina n'ibikeri Musanze ntago ari ibikeri nabona bafite amaguru nkatwe reka ture muri iyo mvura bavuze ko abateje none turebe twese icyo ngicyo kiroshye rwose